tuza kumva abantu bazimije amatara bafunze inzugi batariye intebe batangiye kuzikubita abantu uko ni intebe irimo kuguruka imeze nk'akagoma ubwo ni ukuvuga ngo muri aba bantu icyatanu mwari mufite hari harimo hari abandi bari batwinjiranye barije n'ingufu barafunga bazimya amatara batangira kudukubitiramo muri sare babi cyane ariko batusatira imbere dufite n'abashyitsi b'abadipomate b'abanyamerika b'abaholande b'ababirigi bandi bose bari buzuye aho ibintu byari bikomeye cyane ariko abo bantu bafite n'imbunda bafite amapistoli turayabona tugira ubwoba urumva abantu batwinjiranye bafite n'imbunda nuko turangije kavuyo karavuka icyo bita stampede niba ucyumva abantu bose batanye kuca hirya no hino mu madirishya hose kugira ngo usohoke ariko bakandagiranaga abana bagwa hasi iki byose biba biteye ubwoba nuko Sharoma tuza kubafata mufata abantu bafite imbunda natwe tuzi kuzikoresha umwuka ari mubi cyane nanjye ubwo hagati aho ariko nanifite amakuru avuga ko nzicwa ndetse hari za moto zankurikiraga buri munsi zingendaho ndetse n'ikinyamakuru cy'umuseso cyari cyaramaze kwandika ko gifite amakuru yizewe cyari cyabonye ko nzica mu minsi 60 uyu musero turi kumwe na Dr. Frank Habineza ni umuyobozi w'ishyaka rya demokarasi riharanira kurinda ibidukikije nibyo cyangwa ndibeshye no kurengera ibidukikije okay ntaza kubivuga nabi abantu bakantera amabuye by'umwihariko ndavuga abanyamuryango banyu babyita abarwanashyaka bakaba bantera amabuye rero nk'uko nimbabwira ni Dr. Frank Habineza turi kumwe uyu munsi turi kuganira ku bintu bitandukanye hashize hafi imyaka 12 yenda umuntu akoze imibare winjiye muri politiki ngira ngo nsubiye mu mateka inyuma nk'uko wabimbwiraga mu kanya winjiye muri politiki uri mu myaka 30 niki cyatumye winjira muri politiki kuri iyo myaka ko bitari byoroshye navuga ko nari maze mu kazi kanakoraga mbere nari umunyamakuru nari nkurikije amakuru museso na Rwanda Newsline hari byinshi nasobanukiwe nk'umunyamakuru wigenga icyo gihe ndetse nari mpagariye iyo munyamakuru mu ntara ya Butare ariko nakundaga n'ibidukikije nari mfite asosiyasiyo nashinze yo kongera ibidukikije itwa Rwanda Wildlife Clubs dutera ibiti twigisha abanyeshuri gushinga amakarabu de ranvenoma urumva nabyo ni ibintu nakundaga cyane ubwo nasobanukiwe neza ko mu Rwanda tuba dukeneye gushyira imbaraga cyane muri demokarasi ndetse no kurengera ibidukikije kubera ko nk'ibyo byo nakoragamo cyane nabonaga ko hari ibibazo byinshi bigomba gukorwa mu rwego rwa politiki atari mu magambo gusa yo kuba nka ONG noneho muri demokarasi icyo gihe nabonaga ko twari dufite ibibazo bijyanye na kwishyira ukizana kwa muntu abantu batinya kuvuga ibyo bari ku mutima cyangwa se ibitekerezo byabo ndetse n'imitwe ya politiki icyo gihe ntabwo yakoraga neza ngo igere ku baturage yari yemerewe gukora ikagera ku rwego rw'intara niko itegeko ryavugaga bitashobora gushinga inzego ko hasi ku karere cyangwa n'ahandi hose so mu by'ukuri nabonaga ari ibintu bitashimishije mbona ko bitatanga icyizere cy'ejo hazaza noneho ntabwo tugomba gushinga ishyaka rizateza imbere demokarasi rizana ubwo burenganzira bwo kwishyira ukizana uburenganzira bw'itangazamakuru kuko igihe abanyamakuru bahuraga n'ibibazo bakafungwa bakikoranwa mu gihugu n'amakuru bikakompyuta ibintu byose bikahungabana ntabwo ati ntabwo ari ibintu bishimishije mu gihugu abantu baharaniye ndetse benshi batakaza n'ubuzima bagiharanira bati ntabwo ari byo tugomba kugira twakora kugira ngo ibintu byo gusubira inyuma ngo bitere imbere ubwo muri urwo rugendo byabaye ngombwa yuko nabarizaga mu muryango wa FPR inkotanyi icyo gihe byabaye ngombwa ko dufata umwanzuro wo kuwuvamo ariko mbere y'uko ukomeza biratangaje kubona umuntu wandikiraga ikinyamakuru Museso na Rwanda Newsline ibinyamakuru byari bizwiho gufata umurongo nakwita hardcore rimwe na rimwe mu gukritika ubutegetsi nubwo benshi bajyaga bavuga ko mushobora kuba muri igitangazamakuru cy'inzego z'iperereza n'ibindi ariko ukuntu byarangiye byaje kurangira wowe Kabonero undi n'indera Gasana hari uwitwa Bahizi no McDowell Kalisa
mwese muhunza igihugu mu Giburayi kuberako abandi banyuri Bugande none biratangaje kumva umuntu ari kuriye nyibako n'umuseso mu majyepfo ngo yari kiri prefecture ya Butare wari n'umunyamuryango wa RPF ubwo ibyavuzwe ntibyari byo ntago nico nakubwira nuko abantu benshi cyane twavuye hanze icyo genje navukiye mu gihugu cy'u Bugande twari twinjiye mu muryango wa FPL kiri abana tujya mu rugiro kwa FPL abantu bataga JPL yako twataga youth wing nuvuga ngo urukiriko wa FPL twari tushikiye natwe ko gihugu cy'ubuhorwa twari turamesonikiwe neza ko dushobora gutaha mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kubera ko byari bidashoboka kubera leta yari hari icyo gihe byari bigoranye yari yavuze ngo u Rwanda rwaruzuye noneho twarabishyigikiye ndetse twanatashe njye nageze ubwa mbere mu Rwanda 94 mu kwezi kwa 9 jenoside kirangira urumva ko nari umupatriote cyane rwose nuko nyuma yaho 95 za gusubira yo kujya kwiga kuri nataye amashuri nza kugaruka noneho neza 99 ndanje secondaire njye kwiga i Butare muri kaminuza so urumva ubwo yari background yacu nka bamwe benshi b'abanyarwanda benshi cyane ibyo icyo nakubwiye ngo icyo gihe ntabwo iyo uri muri iyo bakagabona gihe utabonaga ko hari ikibazo gihari nashoboye gufunguka amazo neza kureba ko hari ibibazo bihari ariko ninjiye neza mu itangazamakuru ryo mu Rwanda nibwo nashoboye gusobanukirwa ko oh kumbe bya bintu bimwe tuvuga ko ntabwo ariko bimeze nibwo nabonye ko imitwe ya politiki ivuga ko ihari ariko ko itarimo gukora neza nibwo nashoboye kubura uburenganzira bwa muntu ko twari turi ikibazo ko natwe abanyamakuru twahuraga n'ibibazo dufungwa nyamakuru yacu turi n'ibibazo no ku mupaka bifata kamera nabi cyane n'ibindi nibwo nagiye ndevuga ati oh kumbe bya bindi batubwira ntabwo ariko bimeze twashoboye gufunguka twita kuba enlightened nahise namurikiwe nabonye urumuri kandi nari ndi kuri universite twitaga ngo rero nasi sapopuri twari urumuri mu cyo rubanda nanjye mpita mpinduka urumuri rwa rubanda nuko anyway noneho ibyo byarafashije cyane kuko nashoboye kugenda nsobanukirwa neza uko byari bimeze noneho niwo wafashe umwanzuro wo kuva muri FPL ari abanyamuryango ba RPF hari indahiro barahira iyo bagiye kujya mu muryango iyo ndahira kenshi isozwa n'amagambo avuga ngo nimpemuka kuri iki gihango ngiranye n'umuryango iki gihango kizampame siko bimeze hari indi yari ikomeye kurushije aha nago ndivuze oya no n'uyu munsi ikanavuga ngo nzahanwe nk'undi mugome wese nuvuga ngo nimpemuka mpemukiye umuryango ntabwo twahemutse nyine urumva nza wabahemutse urumva abantu babahemu ubwo nyine ndashaka kuvuga bari ya ruswa bari ya bagenda bakabana umutungo wa leta bakawugwizaho aho bose niyo bihemu naho umuntu kuvuga ngo ngiye ba bino bintu twemeraga turabona mutarimo kubyubahiriza muri kubyica tugomba kubihindura ibintu mwatubwiye tutaha ntabwo ariyo muri gukora rwose mwatubeshe turabire tujye gukora ibindi bitunganya ibintu bibe byiza kurushaho ntabwo ubuhemuze ubukozi byiza kurushaho icyo gihe uri umunyamakuru wandika uri no mu muryango wa RPF ukaba rimwe nari mwana nakoraga inkuru ubona zitavuga neza umuryango wa RPF inkotanyi zitavuga neza zitavuga leta ariko leta iyoboye niyo ni biratandukanye buriye oye ubu ngubu Green Party iramutse ariyo ifite iyoboye ntabwo ihinduka leta ariko iba ari ishaka nkuko hari n'andi mashaka yaje leta iguma herega ariko se Dr. Frank ubwo ngubwo si ibiyoboye ariko ntawe iba leta leta ibyo ni ukuri nishaka ni institution nishaka ifite aho rikorera na leta ifite aho ikorera ariko se bigakuraho kuri ibyo uri kumbwira urimo urabimbwira nk'umupasiteri uvuga ijambo ry'Imana principles oya nizo science principles ya nizo politique ntabwo nizo politique nizo nzi kandi nanjye nibyo ndi gukora ndemeranya nawe ariko urimo urambwira principle reka tujye muri reality muri reality niko bimeze nibyo koko ntabwo umutwa wa politiki uhinduka leta ariko niba ari uyoboye akenshi rimwe na rimwe iyo umutwa wa politiki watsinze amatora manifesto yawo cyangwa se bya migabo n'imigambi yayo igerageza ko yumvisha abantu bose kugira ngo ibe ikurikizwa ariko ubwo nyine iyo yatsinze burundu bakundi bavuga gutsinda mu bwiganze busesuye icyo gihe ibitekerezo byayo
nibyo leta igenderaho yego ibigenderaho ariko ntabwo umutwe wa politiki uhinduka leta nuko ibitekerezo byawo ari byo biyobora icyo gihugu ndemeranya nawe rwose kuri kuba guhari aho rero niho nashaka kujya mvuga ngo niba uri umunyamuryango mukamwarandika inkuru zimeze nka kuriya mu museso mwebwe ntimwabaga inyuma ntibazaga bakabaza atari ko banyamuryango bacu kuki muri gusaka nk'abatemisha miri nta kazi gatandukanye cyane rwose nubwo ngo umuryango waraniye kobaho uburenganzira bwa muntu waraniye kobaho demokarasi mu gihugu waraniye kobaho itangazamakuru ibyo byose nuvuga ngo ntabwo waza kukubwira ngo muri gukora amakotsa ariko habaho icyo bitumunyamwuga nuvuga ngo niba uri mu mwuga w'itangazamakuru ukaza kuvuga ibintu by'ubinyoma cyangwa se byo gusebanya icyo gihe waburwishe amategeko ya leta nawe ari amategeko y'umuryango ari amategeko ya leta hari aha n'abanyabyaha cyangwa se n'abasibanyije n'abakoze iki urabyumva icyo gihe wari amategeko so hari inkuru zimwe na zimwe zajyaga mu nkiko ariko ikinyamakuru cyose kigatsinda zigaragara yuko nta kosa cyakoze mwahungishijwe n'iki habayeho atmosphere yari mbi cyane yagaragazaga yo kutihanganira itangazamakuru ryigenga yarabaye atmosphere mbi cyane kandi namwe mwarayibonye ku buryo abanyamakuru ndetse agenda ko n'ikinyamakuru cya Rwanda Herald cyari kiwe n'umunyamakuru witwa Asman Bisika cyo nawe yaje gufatwa azugunye ku mpaka wa Gatuna yindwa Poste no Grata arangije kompyuta zacu zafatwa zihabwa kindi kinyamakuru kandi buvuga izina ryacu nduvuga ngo ibyo byose byari bimenyesha kugaragaza yuko ibintu biri independent inyamakuru independent ntago byihanganirwaga ariko hari ibintu byinshi mwanditse abantu bakundaga inkuru zikritike cyangwa se zivugisha ukuri y'ikintu kinaka cyabaye ubwo iyo uva byari bihamanye n'amasezerano mpuzamahanga leta y'u Rwanda yasinye yo kuba abawo uburenganzira bwa muntu kuba izitangazamakuru ndetse n'andi masezerano yose n'ibihame n'itegeko nshinga nabyo byose yenda turacyari gatumuye mu gice cya mbere tugaruka ku myaka y'ubuto bwawe n'ukuntu winjiye politike aho ngeze ubu nuva ni ubundi ibintu birabaho umuseso wanditse inkuru nyinshi nyinshi cyane ndabibuka mwana akunda gushyira cyane amafoto y'abasirikare kuri front page ariko ni iyihe nkuru yabaye nka katalizer ya indi uvuga ngo yabaye injyana muntu yatumye mwese umwe acaho undi agacaho undi agacaho ntayuzi mwisanze mwese bigenze ntabwo na icyo nzi neza cyane nuko habayeho kutihanganira kw'itangazamakuru ryigenga urese na nyuma yaho hari n'abandi banyamakuru bigenga bahuye n'ibibazo barafungwa yewe hari n'ikinyamakuru mvugizi cyahuye n'ikibazo umwanditsi wungirije tugasaba editor yitwa Rugambage Jean Leonard Rugambage yaze kuraswa ku manywa y'ihango hari za Kimisagara ricwa kubera inkuru yari hari umuntu wamwishe yaje gufatwa nyuma yaho bijya mu nkiko n'ibindi ariko byose ndakubwira ngo hari atmosphere ariko ubu directeur w'icyo kinyamakuru zitaga Gasasira Bosco we yaje nawe guhunga so hari atmosphere mbi cyane ku itangazamakuru so navuga yuko ubu mushimira Imana yuko twaharaniye itangazamakuru ko yigenga kuko ubu musigaye mukora muri dedembya nta kibazo cy'ihata ariko natwe muzajye mudushimira kuko tuba twarabiharaniye birumvikana ariko hari igihe mugira mukatekereza ko byizanye uyu munsi tuba twarabiharaniye kugira ngo mugire mwisanzure mukandika kuri YouTube hose nubwo babakibura rimwe na rimwe ariko babakibura nibura gakeya ntabwo bimeze nka kera ntabwo ari nka kera okay reka bagenzi bawe bose bari hehe babo mwakonaga itangazamakuru icyo gihe bari hirya no hino ku isi bose bari hirya no hino ku isi bari Kabonero bari Matoweri Kalisa bari hirya no hino ku isi okay hanyuma rero wari umunyamuryango wa RPF urasezeye duhere kuri icyo ese wasezeye waranditse no comment okay aho ngo ntacyo wavuga nengiye kwaza niba waranditse warabashyiriye urupapuro nyuma rero ufashe inzira yawe ku ruhande uvuga ati noneho ndabona ibi bitari kugenda neza reka noneho nange ntangire gukora muri uyu murongo urugamba rwari rworoshye mu kurutangira ntabwo byari byoroshye nyine tumaze gutangaza ku mugaragaro ko dushinje ishyaka rya demokarasi no kongera udukikije kandi ishyaka rya opozisiyo cyangwa se itavuga rumwe n'ubutegetsi twabikoreye hariya kuri hoteli Novotel umubano
tariki 14 z'ukwa 8 2009 ntabwo byari byoroshye twarabikoze nyuma yaho tukize amategeko kuko avuga yuko ugomba gusaba uruhushya rwo gukoresha inama itangiza ishaka abantu banyamuryango baze basinye abarwana shaka basinye tuzayisaba uruhushya rwo kutake ebyiri z'ukwa 10 2009 dusakare kanya n'ugenje karuduha inama yatangiye hari hari abantu hafi 1900 bavuye hino hino mu gihugu ndetse twese n'abashitsi bavuye ku mu bihugu byo hanze bari hari kandi kaza kutubwira ngo nta rushya dufite kandi turufite rwanditse ndetse bozana polisi kuza kuturukana mu nama ubwo inama iza guhagarara ko abantu bararukanka ubwo polisi yaje byari biteye ubwoba ubwo turarubura inama twayihagarika tubonye tusaba ubundi bushasha tusaba kubona itaki 30 z'ukwa 10 nuko kwezi nubundi cyo giye tukura kuri Saint Paul handi twari twakoreye Kana nari kuri Saint Family so twa Saint Paul nabone hafi ya Saint Family muhariya mu mujyi wa gati tufite abantu nk'igihumbi na 500 cyo gihe inama iratangira tufite na noteri wa leta muri ministre tanga gusoma stati kugira ngo abantu bashaka babyumve mbere yuko basinya twari dufite secretary general wasomaga stati yitwaga Charles Kabanda akaba yaranabaye perezida wa mbere wa FPL ayo nayo ndi mateka ntari ntakubwije ni uvuga ngo perezida wa mbere w'ishyaka rya Democratic Green Party secretary general secretary general yari yaranabaye perezida wa mbere wa umuryango wa RPF so ubwo mateka tutari tuzi nandi menshi arahari niyo mpamvu nyine twaje ngo tuganire nuko arimo gusoma stati tuza kumva abantu bazimije amatara bafunze inzugi batari intebe batangiye kuzikubita abantu nduko ni intebe irimo kuguruka imeze nk'akagoma ubwo ni ukuvuga ngo muri aba bantu icyatanu mwari mufite hari harimo hari abandi bari batwinjiranye barije n'ingufu barafunga bazimye amatara batangira kudukubitiramo muri sare bari bibi cyane ariko batusatira imbere dufite n'abashyitsi b'abadipomate b'abanyamerika b'abahorande b'ababirigi bandi bose bari buzuye aho ibintu byari bikomeye cyane ariko abo bantu bafite n'imbunda bafite amapistoli turayabona tugira ubwoba urumva abantu batwinjiranye bafite n'imbunda nuko turangije kavuyo karavuka icyo bita stampede niba ucyumva abantu bose batanye guca hirya no hino madisha hose kugira ngo usohoke ariko bakandagiranaga abana bagwa hasi iki byose babiteye ubwoba nuko Faroma tuza kubafata mufata abantu bafite imbunda natwe tuzi kuzikoresha birumvikana nuko turabafata nuko bamwe tuzibakuraho nuko noneho turangije tubashyira hanze tubashyira nyine ku kando ya hanze polisi iraza turayibahereza ariko polisi imaze kubafata duhamagara abantu mugaruke mu nama dukomeze inama abantu baragaruka barinjira tujye gukomeza inama umuyobozi mukuru wa polisi mu mujyi wa Kigali araza bita RPC ntabwo nibuka izina ryiwe nabanguye inama ndayihagaritse kubera ikibazo cy'umutekano tubashyira umutekano we ko abadukubise abatije akavuyo twabafashe twababahaye nk'abari hanze tuye inama arayihagaritse ubwo uruva ntawe uhangana n'iki ntibirumvikana inzego z'umutekano byari guhita biba icyaha gikomeye turemera dukoreshamo press conference ariko twe twanze gusohokamo twakomeje dukoresha press conference imbere inama turayihagarika dukoreshamo press conference noneho turangije kuza press conference tujya gusanga noneho polisi ahubwo yatwayemo n'abantu bacu babafunze bandi batwaye batwara n'abacu ngo turiyo mugoroba twaberwe tujya gushakisha mu prison yose mu magereza yose birumvikana n'urugendo rurerure byaje kugera ubwo byaje kurangira twimi ruhusha twongera gusaba urundi ruhusha rwo gukoresha inama ntitwarubona abatubwira ngo tubaze tubabwire uko abantu bateje ikibazo cy'umutekano ngo twabishoje twabwira ati twarabafashe turabahereza niwe mutubwire uko mwabishoje tujya muri urwo twandikira akarere ubwo twahise tuhinduka tuva Nyarugenge tuza Kasabo Gasabo bigenda gutyo polisi tujya kuri polisi ikadusubiza ati nimubona uruhushya nta kibazo tuzabarindira umutekano kandi bari tukabaza polisi mutubwire ukuntu mwabikemuye ikadukwepa nyine ntisubize kwa kundi ni imyaka so 2010 tubibamo muri ibyo urumva byari 2009 tugera muri 2010 tuza kugera mu kwezi kwa kane birananirana tuvuga ko tugiye gukora abantu kuri ministre dusinyirayo Minaloko icyo gihe minisita yitwaga Musoni James aravuga ati ntabwo bishoboka ngo bakoresha kongurese ko dukoresha kontrola kongurese ko byananiranye niba ari ugusinya tusinyire kwa noteri ntabwo bishoboka nuko ubwo tujya muri urwo
biba bibi cyane kubyaza kugera mu kwezi kwa karindwi vice president wanje yitwaga Rusereka Andre Kagwa nyakwigendera abarishwe yishwe gashinyaguro akiwe umutwe niwe wumve wice majyepfo mu Butare Butare muri Brambuka boneka ngira ngo hafi ya Kanyaru yego uvuye ku university umuntu kujya Kanyaru so yishwe gashinyaguro akiwe umutwe tujyayo kushaka yari biteye ubwoba cyane so Rusereka nyakwigendera wacu yari yafite nawe amateka akomeye guhera yabaye vice president wa uwo muryango wa ukiri ku rugamba wa FPR muri Congo konaga namuzayi karanga kwizoroge ari we cyamani barakoranaga cyane ariko yari yagize mu ruhare ku rugamba zanari koresho byo kugamba n'icyo byose yari afite imodoka ye ko yari yabaye na prof ukomeye cyane hari ya zabukava ari umwari mu director w'ibigo by'amashuri so yari azwi cyane ariko subwo si cyagihango cyabakurikiraga cyangwa so nyabwo mbizi so noneho umwuka ari mubi cyane nange gwa gatawa ariko nifite za amakuru avuga ko nzicwa ndetse hari za moto zankurikiraga buri munsi zingendaho ndetse n'ikinyamakuru cy'umuseso cyari cyamaze kwandika ko gifite amakuru yizewe cyari cyabonye ko nzicwa mu minsi 60 gusa ntabwo nafuye ariko yarangiye uwo vice president wanjye afuye aho rero niwe wabaye ngombwa ko mpunga igihugu zakukivamo habari minisi biri matora abe ya 2010 ya perezida wese wanyuze ko byarangiye ubundi nta mateka n'ubundi byararangiye wagiye gute imana niyo nkuru wanyuze ku mupaka usanga oya nakiye hariya ku Kanombe ku kibuga cy'indege ariko ufata indege ndagenda okay ariko ni ibitangaza by'Imana ntushobora kubimenya n'urugendo wakwandika mu gitabo hanyuma se ishyaka ryaje kugera hori ubwo nyuma yaho njya kuhungira mba mu kihugu cya Sweden n'akazi ndagakomeza abandi bari basigana mu Rwanda turakomeza tukavugana kangwa ati garuka n'utagaruka turabivamo na cyane tututware twese avuga ati se noneho rwose ntimukane nkavuga se ibintu natangije mbereke ngumi burayi nkora iki ukumva nyine decision zikoye cyane ariko hagataho twari twatangiye gukora imikoranire na madame Victoire Ingabire ndetse na Maitre Bernard Ntaganda twari twasinye amasezerano y'imikoranire hagati y'imitwe yacu ya politiki itatu ya PS Imberakuri kugira ngo mufatanyirize hamwe by'umwihariko muri 2010 twasanze bigoye tuba batika dufatanye twese turebe ko twagira icyo twagiraho iyo nayo yaje kuba ibibazo bikomeye ariko nyuma yaho byabaye ngombwa yuko nkomeza akazi ndi hanze ariko abona kuranaga nabo urumva rero bangabire bari bafunzwe ari Maitre Ntaganda afunzwe abantu kangwa yasura jahe ko bagenzi bari bafunzwe vice president akaba yarapfuye ndagenda gute ubwo ufite icyizere n'usubira mu Rwanda ubwo ndavuga ariko njyewe nta cyaha mfite ntacyo wishinja ntacyaha nishinjaga rero icyaha mfite niba ari gusaba demokarasi icyo ndemeye ngende bakinziza kuko nta kiri nta ruswa nariye nta muntu atuse ntawe nta cyaha nakoze niba ari ugusaba demokarasi cyo cyonyine icyo ndi tayari kugifirira waragarutse nta kibazo wagize naragarutse na 12 akiye imyaka 2 nuko turonje turagerageza gusaba uruhusha turarubura hari wakuriye n'urwara sugarutse twabwe nibazo byinshi cyane nawe wari kugeza ikanomba ariko bakwakiriye neza nta bande banyakira neza abarwanashaka banje bari bahari abarwanya makuru none se leta uko wikangaga hari umuntu wakuriye n'urwara ukigeri kanomba nuko naragarutse nkomeza gahunda zanjye za administratifu tuhandikira akarere ka Gasabo uruhusha ntitwarubona ntibadusubiza turakomeza turahanyanyaza bigeze muri 2013 naho turakomeza turahanyanyaza havuka ibindi bibazo mu mwashaka wacu umwe aburirwa irengero icyo gihe yari bikomeye nabyo barangiza bashinza ko ari njye wamuburishije nabasha kuvuga amazina ye ubwo biba bibi cyane nabyo hagataho mushaka avamo undi muntu uvuga ngo agiye kwandikisha iyo shaka ryacu bavuga kuri yakize mu bice bibiri nawe ajya gusaba ibyangombwa kwandikisha ishaka natwe turimo gusaba ati ntidushobora kubahereza mwese kuko mwese muri kuvuga ishaka rimwe ngene mwumvikane ibyo nayo yari izindi byari ibibazo bikomeye cyane yarurangiza kugira ngo tuzongere kumvikana n'umuntu wavuye mu ishyaka avuga ngo agiye kwandikisha ishyaka nawe murimo kwandikisha bigaragara ko ari ukuntu bimeze bitameze neza
urabyumva ikintu ntago byari byari bintu umuntu arufite imyaka mito ukiri umuto ku myaka 30 byo bintu wabasha kubihanduringa gutugore tunatubwira urugendo rwaje kugeraho ryandikwa ugafata na decision yo kwiyamamaza nk'umukuru w'igihugu urumva twewe twadufite ikintu bita determination buriya ikintu cy'ambere nagira muri inama n'abandi bose cyancane urubyiruko ukunda BTN cyangwa ukunda yo televiziyo yawe yindi wavuze nuko bagomba kuzagira ikintu cyo kwemera ibintu urimo ufite determination cyangwa kwemera ko ikintu ndimo nshobora kukihagararaho byanze bikunze ukagira cyuta confidence confiance kwizera ukigirira icyizere nta wundi muntu uzaguha icyizere niwe ugomba kwigirira icyizere self confidence iyo umaze kuyigira nta mukintu na kimwe ushobora ikindi cya gatatu kuti kurangiza gutinyuka cyangwa kurwanya ubwoba gutsinda ubwoba icyo byo bintu bitatu ugatsinda ubwoba kuko ubwoba nicyo kintu cya mbere niwe mwanzi wa mbere tugira no kutiyizera no kutiyemera iyo ushoboye kwiyemera atari kwirata ariko kwemera kwiyemeza ukigira icyizere ugatsinda ubwoba nta cyakunanira so izo nizo zari intwaro zanjye nari mfite narahanganye nkabibona ko biteye ubwoba ariko nkabona bitanteye ubwoba nkakomeza nkabona ko badusuzuguye ariko ngiye nkaba nizeye nifitiye icyizere nkabona nta muntu ushobora kumusuzugura kuko njye ndizeye nzi ko hari umuswa nzi ko nkomeye usubwo niba utabibona ni ikibazo cyawe so urumva ukigira icyizere nyine so twahanganye nabyo Fidaroma baza kutuhurusha gukora kongure